kugira abakozi b'Imana muri iki gihugu the two poles ko nkunda kubivuga kugira Paul Kagame tukagira Ap.Gitwaza. We are blessed. Yeah. Two poles. Yes. Nanibajije two poles. We have two poles. So rero kugira umuntu ureberera mu rwego rw'umwuka hamwe n'abandi benshi nzi ko Imana igishyiraho umutwaro w'igihugu, ariko hari abo Imana ibishyiraho ntibabivuge. Icyo rero nkundira Apostle Ap.Gitwaza. Uriya musozi kubona uyu munsi uriho inyubako murambabarira ufite amateka menshi cyane cyane mu buzima bw'umushumba wacu. Apostle je ntago nagiye muri Zayoni kera, nagiye muri Zayoni mu 2003 irangira, mpanyura gutya gusa, ariko mu 2004 ndiyemeza mbamo ninjirira muri iriya nzu. Uwo musozi waravugwaga, yajyaga uvuga akatubwira inzozi Imana yamuhaye, akavuga umusozi wa Giheka, ndetse atubwira n'amateka ya Giheka ubwaho. Uriya musozi ufite umwihariko muri uyu mujyi wa Kigali. Muri Kigali ahantu hatamenetse amaraso, ntekereje ko zimwe mu ntambara zikomeye umukozi w'Imana yarwanye ari kubera uriya musozi. Ngira amarangamutima. Ap.Mignone Kabera umubona gute uriya muhamagaro we, iyo umutekereza wenda ukurikije ibyo uvuga ati gushumba no kunyura mu bikombe no kugira ute ntibiba byoroshye ndabitinya, ariko ukabona yarabitinyutse kandi akagenda agera kuri goals zo kugira umumaro no gutuma abagore bitinyuka, wenda niki wamuvugaho wenda gutya mu kiganiro? Icyo navugaho nuko n'umugore w'intwari. Ntabwo ari buri munsi umudamu atangira ikintu ngo akitwara kigezeho aho kigomba kugera adacogoye. By'umwihariko nkanjye umuzi nk'umuvandimwe muri Kristo, twarabaye mu itorero rimwe, twarashumbwe n'umushumba umwe, nzi imikorere n'imitekerereze, nzi ishyaka ry'umurimo w'Imana agira. Ntago ndi bubivugeho ibintu byinshi, mvuga ko yaritabye hanyuma yemeye gukorana n'Imana, Imana imufata ukuboko. Giye mu gihe amaze muri uyu murimo ashishikariza umwari n'umutegarugori kwisobanukirwa, kutisuzugura, kandi no kwaplika amahame y'ubumana mu buzima bwe bwa buri munsi. Tubona ubuhamya bw'abadamu benshi bagiye bava mu rwego rwo hasi cyane bakagira aho bagera. Tubona abagore bari barasigajwe inyuma n'imyumvire y'uko umugore ari ntacyo yamara, uyu munsi bahagarara imbere y'imbaga bagahamya bakavuga abari bo icyo bahindutse cyo uyu munsi ishobora gukoreshwa neza kandi gakora cyane ku musozi wa entertainment. Tubona rero abagore basobanukiwe bakubwira ko umugore ashobora gushumba itorero kandi ari umu actress, ashobora kugira abantu ashumba ari umuririmbyi, ashobora kugira abantu ashumba akina basket, yirukanka muri atletism, metero 100, 200, 400 marathon, akaba arimo ariko ari umukozi w'Imana. Donc akwereka ko umugore afite capacities zose Imana yamushyizemo ibintu byinshi ashobora ku exploiter, akagira uruhare not only kuri we, akarugira mu muryango we, akarugira mu gihugu cye, akarugira na Inshuti bakunzi ba Iyobokamana TV, turabasuje mu izina rya Yesu Kristo. Ni kwa kundi mumenyere ko tugira gutya tukazana abantu batandukanye maze tukabasha kuganira nabo. Murabona ko turi kumwe n'umukozi w'Imana, no mubyeyi wisobanukiwe, niko nkunda kuvuga, w'umusirimu cyane, uba wambaye neza. Uyu nguyu n'umututa aravuga, afite ibintu byinshi cyane akora. Ni umukinnyi wa filime mu mpanga series, akaba mu businessman, acuruza imyenda myiza cyane y'abagore, akagira isha collection cyangwa ni iduka ryambika abanyabirori, ubukwe n'ibindi bintu bitandukanye. Niwe rero tugiye kuganira. Akaba n'umuntu ukunda gusemurira abakozi b'Imana batandukanye. Mu minsi yashize yari kwa Ap.Mignone Kabera mu giterane cya
all women together usobanurira abakozi b'Imana bagiye batandukanye ubu bikora neza cyane mu ijwi ryiza cyane se ujye ubimenya mama Angelique urakoze si ibintu byo kubyuka uvuga umuntu gutyo none se ko hari ikintu se nkubeshe ahubwo hari ibyo nsize urakoze cyane ntago tubifata nk'ibisanzwe ni ibintu byiza dufata nk'ubuntu duhawe n'Imana turashima Imana rero ko uyu munsi tugiye kubana namwe muri iki kiganiro yego n'ubuntu ntago tubifata nk'ibisanzwe Imana ibaha umugisha murahita mutangira kwibwira abantu badukurikiye bamenye ngo tugiye kubana nande muranagerageza tubasanze hano mukorera muri iyi location hano ubundi hakorerwa ibiki hitwa gute uradusobanurira kugira nyine ngo uyu nguyu nawe tumutwikire tubibwira abantu durara profisi ko tugiye kuhakorera ikiganiro aba yahaduhaye ku buntu nawe aha rero ni executive suite apartments ni inyubako nini cyane iri mu mujyi wa Kigali neza rwagati ahahoze Radio Rwanda cyangwa se Oremforo kera yes na hano rero hari hakorerwa ibintu byinshi n'amazu y'icumbi ariko ari executive donc yo mu rwego rwiyubashye cyangwa se ruri hejuru bakagira rero amacumbi aho abantu bashobora umuntu ashobora kuhaba ari umwe ari babiri cyangwa se ari umuryango kandi akahaba mu gihe kirekire cyangwa se igihe kigufi ushobora kuza uhamara iminsi 2 bakakwakira cyangwa ukaza uhamara umwaka n'imyaka ingahe bakakwakira habagira ubusitani bunini aho turimo turakorera hari n'ubundi executive garden ushobora koreramo ibirori bitandukanye konseri ubukwe se bagira terrasse nziza cyane iri ikikijwe na piscine ahantu umuntu ashobora gukorera nk'ibirori bya reception ya mariage civile birthday amaparties yandi mato abantu bashaka kuba bari muri cadre nziza na ahantu heza ni naho rero twe dukorera naho dukorera ubucuruzi bwacu Isha collection yes niho business ya Chez Angelique Limited iba ari naho brand ya Isha collection yavukiye yes wow ngira ngo ni ibintu byiza cyane turi kumwe rero na mama Angelique ntabwo ari ubwa mbere dukoranye ikiganiro n'ubundi tugiye kuganira muvuye muri all women together rero yego yagenze neza cyari igiterane cyiza kireba ikintu cyitwa umwari n'umutegarugori mu gihe cy'iminsi 3 ariko umunsi wa 4 kikareba noneho umugore ariko n'umugabo akaza gushyigikira umugore kugira ngo amenye ngo uwo mugore ibyo bintu abayemo ni ibiki ibyo bintu umugore atinzemo ni ibiki nawe ahabwa umugisha mu rwego rw'umuryango yes buriya wenda mama nk'umumama uri kureba kino kiganiro utarabashije kwitabira kira giterane cya all women together cyabereye muri convention ni igiki wumva bari batumwe abakozi b'Imana batandukanye bavuye hirya no hino mu bihugu byo kwisi ni iki wakuyemo wavuga ati ngewe kino giterane cy'uyu mwaka 2022 ubutumwa bwatangiwemo cyangwa muri rusange cyongeye kunyibutsa iki cyangwa cyanyigishije ikintu cya mbere cyankuriye mu giterane all women together cyangwa se abagore twese hamwe ni abakozi b'Imana batandukanye bagiye baca ku ruhimbi batanga ubutumwa batanga ijambo rikomeye kandi rishishikariza umwari n'umutegarugori kwisobanukirwa kumenya uwo ari we mu gihugu arimo mu muryango arimo mu itorero arimo no kumenya umumaro we mu gihe nk'iki ngiki cyane cyane igihe cya nyuma benshi mu bakozi b'Imana bahaciye harimo Reverend Kati Kiona no muri Kenya harimo Reverend Funke Adejumo no muri Nigeria n'umugore ukomeye n'umugore uhagurutse muri ibi bihe kandi mu mbaraga nyinshi cyane hakabamo rero na Reverend Jessica Kayanja umugore wa Apostle Robert Kayanja abagore bazimana abagore bafite Imana abagore bisobanukiwe kandi abagore basobanukiye yuko mu ijambo ry'Imana cyangwa se muri Bibiliya umugore atatawe inyuma rero ibyamfashije nabishyira mu byiciro 3 umugore n'umuhamagaro hanyuma umugore n'iterambere ry'urugo rwe ndetse n'igihugu cye nibuka yuko Apostle Mignone Alice Kabera
insanganyamatsiko yo muri World Women Together yari nukuvuga kuva mu gutsikamirwa kugera mu butsinzi, from victim to champions. Gutsikamirwa biri uburyo bwinshi butandukanye. Gutsikamirwa mu rwego rw'imitekerereze no mu gutanga ibitekerezo, aho hari ahantu usanga umugore ijambo rye risuzugurwa cyangwa se rikerenswa. Rero yagiye mu gihe amaze muri uyu murimo ashishikariza umwari n'umutegarugori kwisobanukirwa, kutisuzugura, kandi no kwapurika amahame y'ubumana mu buzima bwe bwa buri munsi. Tubona ubuhamya bw'abadamu benshi bagiye bava mu rwego rwo hasi cyane bakagira aho bagera. Tubona abagore bari barasigajwe inyuma n'imyumvire y'uko umugore ari ntacyo yamara, uyu munsi bahagarara imbere y'imbaga bagahamya bakavuga abari bo icyo bahindutse cyo uyu munsi. Tukabona noneho n'abagore bageze mu yindi level, navuga bakorera mu rundi rwego rwa dimension iri hejuru, babona umugore ariko ntibamubone mu rushako no kubyara no kurera abana ngo bigarukira aho ngaho, ariko babona umugore bakamubona kuri ya misozi 7 Apostle Ap.Gitwaza, umushumba ushumbye, akunda kugarukaho. Avuga yuko yadusobanuriye yuko Imana yamwishuriye imisozi 7 ya influence. Abantu bose bagomba cooperatingira muri iyo misozi. Rero harimo umusozi w'idini, harimo umusozi w'umuryango, harimo umusozi wa politique, harimo umusozi wa economy, harimo umusozi w'uburezi, harimo umusozi wa business, hakabamo n'umusozi wa entertainment. Showbiz, byose tubona muri showbiz tukagira ngo ni ibintu biri secular cyane. Showbiz ishobora gukoreshwa neza kandi igakora cyane ku musozi wa entertainment. Tubona rero abagore basobanukiwe, bakubwira ko umugore ashobora gushumba itorero kandi ari umu actress, ashobora kugira abantu ashumba ari umuririmbyi, ashobora kugira abantu ashumba akina basket, yirukanka muri atletism, metero 100, 200, 400 marathon, akaba arimo ariko ari umukozi w'Imana. Donc akwereka ko umugore afite capacities zose Imana yamushyizemo ibintu byinshi, ashobora ku exploiter, akagira uruhare not only kuri we, akarugira mu muryango we, akarugira mu gihugu cye, akarugira na all over the world. Akaba umugore uri influence. So muri abari abadamu rero ndagaruka cyane kuri Funke Adejumo. Umunsi ngewe ngira amahirwe yo kumusemurira, yigishaga mu cyanditswe kiri mu bacamanza igice cya 4, cya 5, cya 6, avuga ku nkuru z'abagore babiri bagize uruhare rukomeye cyane mu gihe cy'abacamanza muri Israeli. Avuga kuri Debora, umubyeyi, aravuga ngo ngewe Debora amaguruka nk'umubyeyi. Umubyeyi atandukanye n'umugore, mu by'ukuri umubyeyi atandukanye n'umugore. Umugore araclaiminga, arashaka rights, arashaka ibiki, ariko umubyeyi afite ibyo avoma muri we akabitanga kugira ngo atange amaraso, atanga ubuzima. Debora rero yatanze ubuzima, aha imbaraga umwami. Umwami aramubwira ati ndahatera gute kandi tutajyanye, ntago bikunda. Umugore aramubwira ati ndaguherekeza, ariko nitugera hariya ntibizitirirwe wowe kandi ntibizitirirwe jewe. Baragenda, uwo bashakaga, uwo bahigaga, bamuboneshwa n'undi mugore wagize ubwenge bwo kwakira umuntu, yamara kumugusha neza, yamara gusinzira akamushingura umuntu. Rero atubwira yuko uyu munsi hari abagore bafite umuhamagaro wa Debora, hari n'abandi bafite umuhamagaro wa Yayeli. Nakunze ikintu yaravuze ngo uyu munsi Debora ashobora kuba ari munsi y'igiti acira imanza. No kuvuga ngo ashobora kuba ari muri numerique, ashobora kuba ataramenya gukoresha ikoranabuhanga, ashobora kuba atarajya kuri social media akavuga, ashobora kuba ataritinyuka, ariko afite ubwenge, ashobora gusunikira mu bashoboye gukoresha digital, ibintu bikagenda neza. Avuga rero yuko hari ba Debora, hakaba na ba Yayeli. Icyo kintu cyarafashije, icyo kintu cyaranzamuye. Anavuga yuko hari ba Debora banavanze na ba Yayeli. Aho niho nisanga gihe uri Debora uvanze na Yayeli. Kubera iki? Kubera uko bimeze wahise wipurinze. Yes. Rero baradufashije cyane. Jessica Kayanja yaradufashije, Kati Kyune yaradufashije, Ap.Mignone yaradufashije.
mbese ni ahantu numva abagore ababishoboye abafite ubushobozi bashobora gusubira kuri YouTube bakareba kiriya giterane kuva ku itariki ya 2 kugeza ku itariki ya 5. ndabizi ko buri muntu wese yavanamo ikintu cye ngayo nguko ndazibaza inkuru uzi ko uri umunyamakuru umwe uzi ko kiduteretsemo neza turafashwa nanjye ni ukuri ndafashijwe pe Debora uvanze na Yayeri ngira ngo ni ibintu byiza cyane wenda tuvuga ku mugore duhereye wenda kwa biriya bigenda biba kera mu gihe cyatambutse umuntu abagore bari baratsikamiwe cyane mu bintu bya religiyo n'ubu hakaba hari amadini avuga ati umugore ntiyarakwiye gushumba itorero ntiyarakwiye kuba pastor ahubwo se buri itorero ridashumbwe n'umugore ryashumbwa hari igihe utekereza kuzaha nk'umushumba nawe oya ndabitinya urabitinya Imana ibiguhamagariye nakwitaba ariko ukuntu ngejya nkubona ufite umuhamagaro ndabitinya kubera iki se waretse nkibera umuvuga butumwa nkikomereza aho ngaho ko nabyo bitoroshye ndabitinya ubushumba ni ikintu gikomeye ntago ari ikintu cyo gufata minenegwe umugani w'abarundi gukerensa ni umuhamagaro utoroshye usaba umutima ukomeye umutima apana ukomeye byo gukara ahubwo umutima ubasha guca mu bibaya no mu bikombe ukakomeza kuba wawundi ubwo rero bituma wigirira ubwoba ikanimerere nka Paulo ubwo Uwiteka nashima akabona yuko byaba bigomba azabikora kandi ntaho nabihungira yes nubundi ijambo ry'Imana naho Imana ntabwo igihamagara abantu bakomeye ahubwo ihamagara boroshye ikomeza abo yahamagaye nukuri igikora cyane wow buriya se mama wenda ntabwo ndabizi mu biganiro bya ntabwo ukunda kuvuga abantu cyangwa ku bantu ariko wenda duhereye ku icyo wenda twarimo cy'abagore gutyo buriya Ap.Mignone Kabera ushumbye ministeri y'abagore mu by'ukuri agakora igiterane nka kiriya kigahembura imitima y'abari n'abategarugori ngira ngo numvishe umuntu uhagarariye leta niba ari ministri wajemo hariya hajemo ministers babiri yamushima avuga ati vraiment buriya nkawe wenda ku giti cyawe Ap.Mignone Kabera umubona gute uriya muhamagaro we iyo umutekereza wenda ukurikije ibyo uvuga ati gushumba no kunyura mu bikombe no kugira ute ntibiba byoroshye ndabitinya ariko ukabona yarabitinyutse kandi akagenda agera kuri goals zo kugira umumaro no gutuma abagore bitinyuka wenda niki wamuvugaho wenda gutya mu kiganiro icyo navugaho nuko n'umugore w'intwari ntabwo ari buri munsi umudamu atangira ikintu ngo akitwara kigezeho aho kigomba kugera adacogoye biranashoboka ko yacogora sometimes kuko umuntu ni umuntu igihe cyo gukomera n'igihe cyo koroha kibaho umubwiriza arabivuga ngo ikintu cyose kigira igihe cyacyo by'umwihariko nkanjye umuzi nk'umuvandimwe muri Kristo twarabaye mu itorero rimwe twarashumbwe n'umushumba umwe nzi imikorere n'imitekerereze nzi ishyaka ry'umurimo w'Imana agira ntago ndi bubivugeho ibintu byinshi mvuga ko yaritabye hanyuma yemeye gukorana n'Imana Imana imufata ukuboko baragendana ntago biri ari ibintu umuntu yishoboza ni ibintu umuntu ashobozwa n'Imana kunyura mu bikomeye no kunyura muri challenges cyane cyane uri umugore muri monde irimo abanyedini b'abagabo benshi cyane kandi bashobora kutakorohera ashobora gukubitira mu mavi rimwe na rimwe ukabura icyo ukora ukagera ugastandinga ukagenda wemye nibaza ko atari ukuboko kw'Imana ntago byari gukunda yes rero ndashima imbaraga ze ndashima uko atekereza umubiri wa Kristo kubera yuko all women together ntabwo ari ikintu cy'itorero ahubwo ni ikintu cy'abagore bose in global yes ni gihuza amatorero yose n'ahantu usanga abakatolike n'ahantu usanga ababatiste abapentecote abaevangelique n'ahantu usanga abantu bose kandi ubona ko umugore afite platform nyayo yo kuvugiramo akumva kandi agashyigikirana hari ijambo agenderaho cyane cyangwa se
ijambo ry'Imana murongo bagenda bavuga ngo nkuko icyuma gityaza ikindi niko umuntu akaza mugenzi we ukuvuga ngo icyo ufite kiruti cyanjye ukime nanjye icyo ufite kiruti cyawe nyigwe tukomezanye hanyuma tugira ahantu tugera rero ntekereza yuko uko guhana amaboko uko gutyazanya ni ibintu ntekereza yuko byari bikenewe mu gihe nk'iki dufite abakozi b'Imana batandukanye bari tremendous ariko we ku musozi uriho abagore nasanze arimo arakora ibintu bikwiriye gushimwa ngira ngo ni ibintu byiza cyane reka tuve convention center muri all women together twerekeze igiheka ahitwa Hermoni yes ku musozi Hermoni tujye kuri Hermoni kabisa awishime yes ndimo ngenda mpura n'abantu bakaba ati hano mu Rwanda rero ati hari umusozi byashyushye ati birakaze nkani bimeze bitese ejo bundi turi kuganira na Apostle Gitwaza umushumba nyine mukuru wa Authentic Word Ministries yaratubwiye ati irire yarekwa narigize kera ati kureba uwo musozi ati nkajya mbona ari amashyamba ari iki ariko ati ndashima Imana yuko goals cyangwa ibitekerezo byanjye bigiye gutangira wamaze kuhagera se mama bimeze bite wumva uhitezeho iki wenda hariya kuri uriya musozi w'amasengesho ugiye kuza gutangizwa mu Rwanda uriya musozi kubona uyu munsi uriho inyubako murambabarira ufite amateka menshi cyane cyane mu buzima bw'umushumba wacu Apostle njye ntabwo nagiye muri Zayoni kera nagiye muri Zayoni mu 2003 irangira mpanyura gutya gusa ariko mu 2004 ndiyemeza mbamo ninjirira muri iriya nzu uwo musozi waravugwaga yajyaga uvuga akatubwira inzozi Imana yamuhaye akavuga umusozi wa Giheka ndetse atubwira n'amateka ya Giheka ubwaho uriya musozi ufite umwihariko muri uyu mujyi wa Kigali muri Kigali ahantu hatamenetse amaraso ngo hapfire umuntu hicirwe umuntu twahabara ariko uriya musozi uyu munsi hari ubuhamya buhamya neza yuko nta maraso yigeze ahameneka kuri jye njya nibuka Dawudi ashaka kubakira Imana inzu Imana ikamubwira ngo simbikwemereye kuko ibiganza byawe byamennye amaraso ariko kuko ufite umutima umeze nk'uwanjye umwana wawe azubaka njya ntekereza rero ko iriya mbona ari nka temple mbese mbona ari nk'inzu y'Imana igiye kujya hariya ahantu kubera icyo kintu cy'amaraso no kubera yuko umukozi w'Imana Imana imwishimira kandi mufiteho umugambi rero uyu munsi sinkunda ko tujya duslanderinga cyangwa tujya mu bintu byaba nk'amatiku iyo ntekereje ko zimwe mu ntambara zikomeye umukozi w'Imana yarwanye ari kubera uriya musozi ngira amarangamutima so narahagiye hari intambara yagiye ahura nazo kubera uriya musozi yego zikomeye inkombara zikomeye cyane uriya musozi uri mu byazikururaga yego buriya igihe kizagera mu gihe cy'amashimwe azabibabwira ndabizi hari igihe azaganira namwe abibabwiye so ngiyeyo ejo bundi nafashwe n'ikiniga n'ubu I don't know ntabwo nzaho bivuye birumvikana ariko ntabwo turagera kuri cya kintu nyine ujubira ariko aho tugeze ni ukuri Uwiteka ahabwa icyubahiro rero biranejeje yuko kuri uyu mwaka ku nshuro ya 23 ya Afrika haguruka tugiye kuba turi ku musozi wa Giheka ku musozi Hermoni and I believe hari ibintu bigiye guhinduka nukuri hari igihe ngo abantu babonye ba Paulo bageze ahantu baravuga ngo abubika ibintu barahageze hari ibintu bigiye kubama amen hari ibintu bigiye kubama ariko ntago bizabyubama hari ibindi bizabigiye kubuka
kubera uriya musozi I believe kuzavugirwaho ibintu bikomeye cyane. Ejo bundi mwahoze muganira na Apostle Paul yarababwiye muri makeya uko ibintu bimeze. Ndizera yuko hari ahantu tuzahabona Imana mu yindi dimension. Urwego twajyaga tubonamo Imana tugiye kwibona byikubye. Amen. Yes, hameze neza, haracyari imirimo, ariko tuzi neza ko hamwe n'Imana turi abatsinzi byose bizatungana bikamera neza. Ntimuzahaba se mwe ntimuzamuhari. Tuzumvara twahabura muzabibona rero duhari. Wow. Ngira ngo ni ibintu byiza. Afrika haguruka yari maze imyaka nk'ibiri ibera online kubera ikibazo cy'icyorezo cya COVID-19. Igiye kongera kuba imbona nkubone. Urumva yiteguye guti uyu mwaka ku nshuro 23 dore kigiye no kubera nyine kuri wa musozi noneho inzozi zitangiye gushyirwa mu bikorwa. I am very excited. Uriya musozi ni umusozi utazabaho gusa, utazabaho arena, uzabaho ibikorwa by'iterambere byinshi cyane, infrastructure zitandukanye, uzabaho amazu meza ya residence, uzabaho ivuriro, uzabaho amashuri kuva ku ishuri ry'inshuke kugeza ku mashuri yisumbuye, uzabaho ibibuga by'imikino, uzabaho ahantu donc ya misozi irindwi uzayihasanga ibintu byose biri presenta. Exactly, ibintu byose ya influence, ibintu byose bivugwa ku misozi irindwi ya influence bizaba bifite components, bizaba bifite device hari ahantu. So ni umusozi rero kutarwanywa waba ntacyo ufite. So ni umusozi ubutunzi bwinshi. Yes, u Rwanda rushobora kuba rudafite diama, rudafite ariko rufite ubutunzi kandi rufite abantu b'abanyabwenge. So kugira abakozi b'Imana muri iki gihugu, the two poles ko nkunda kubivuga, kugira Paul Kagame tukagira Ap.Gitwaza. We are blessed. Yeah. Two poles. Yes. Nanibajije two poles. We have two poles. So rero kugira umuntu ureberera mu rwego rw'umwuka hamwe n'abandi benshi, nzi ko Imana igishyiraho umutwaro w'igihugu, ariko hari abo Imana ibishyiraho ntibabivuge. Icyo rero nkundira Apostle Ap.Gitwaza ibyo yamushyize harabivuga. Yes. Two poles. Yes, Imana imubwiye ngo u Rwanda nzarugira gutya, nzakora A, nzakora B, nzakora C. Araza akabivuga kandi igitondo kimwe tukayibona bisobanura. Cyane. Nagiye hanura I love ikiganiro mwigize kugira uri kumwe na yitwa nde ariko Became. Hari ikiganiro wakoranye na Became and I was like yes, aba ni abana b'abashumba, aba ni abana bakuriye ahantu. Hari abantu ubona ko hari ahantu bavuye. Wahise wumva duha ituro. Umva ni ukuri kose kandi koko uko ngiye gutanga ituro wa ni ukuri pe. Rero ndahita mbikora none ahanga kabisa. Yes, mwaricaye murasesengura, muvuga ku bintu kandi nuko umuntu avuga abantu bakavuga ngo yiyemeye. Nta kwiyemera ko ari kari. Oya ntako nukuri. Hari umunsi yigeze kutubwira ngo hazabaho inzira nyabagendwa ihuza Cairo na Cape Town. Yarabivuze rwose. Arabivuga ibyo bintu. Uyu munsi iyo ukurikira inama mpuzamahanga imishinga miremire urabibona yuko ayo mayira uzohuza nzira ririmo rirakorwa. Ako ni one in the little. Yavuga imijyi ikomeye. Ninkubwira yuko mu myaka itari 10 igiye kuza Nollywood yo muri Nigeria izimura Hollywood, you may think ko ari ibisazi, ariko Africa is becoming le havre de pays. Yanavuze ko ari igihe ubwo yabivuze kera, yavuze ko ari igihe kizagera abanyamahanga bakajya baza mu Rwanda bagatangara ko bati biraba kandi turabafite, dufite abantu baza bagati, dufite abantu barimo bagura ubutaka inanga, dufite abanyamerika baza ari imiryango, I know imiryango irenze 20 cyangwa 25 boherereza abana babo bakaza kuza gukora gushakisha muri Afrika, mu Rwanda bariyo, muri Tanzania, muri Ghana, muri Nigeria, barimo barashaka gusettlinga abitware apologetic, abantu bimutse barimo barashaka kuzanga. Posto yagize kutubwira ngo urabona ukuntu abantu batwima visa bakadutesha umutwe ngo muzana ama extra bancaire mugire gute. Hari igitondo bazajya bakwingingira na visa ntujye uzajya gukora iki. Burayi urimo buragwa, Amerika irimo iragwa, Afrika I know mwe muretse gusa tubiraje we biraje. Wow, ngira ngo ni ibintu byiza nkuko wigeze ubukanya ubikomozaho uvuga two poles. No kuvuga yuko Ap.Gitwaza ibintu abona cyangwa
ahanura ubona yuko bigenda bijya mu bikorwa ariko kugira ngo ubuhanuzi bujye mu bikorwa nuko hari ukora yego ubwo nukuvuga ari mu buryo bw'umwuka undi akaba muri politike uhuza gute why we say two poles ubihuza gute mbihuza kuko D'abord nta muntu buryo gitwara igihugu witeka Imana atamwishimiye. Umva balingate nuko bimeze. Imana itakwishimira ntabwo ishobora kukuragiza abantu bayo. Rero kugira ngo His Excellency Paul Kagame atware igihugu cy'u Rwanda imyaka ingana gutya n'uyu munsi hari ibigomba guhinda kugira ngo akomeze yakomeza kuko Imana nyine izabibyemera. Imana itaravana ukuboko burya ntabwo bikunda. I love the tweet ari tweet ye nayipostinze avuga ko abantu batashobora kwigira Imana imbere y'abandi bantu. Hari Imana kuko Imana yaremye abantu banganya agaciro, banganya imiteke, banganya values. Ntabwo umuntu ashobora kuza rero igitondo kimwe ngo aze kuba icyo kintu atacyemera. Akaba nabigaragaza, akaba nabidushishikariza yuko nta muntu n'umwe ugomba kuza ngo aguhagarara imbere aguhindura ubusa gute gute. Bakase hangaha sohoka umutuku ni hasohoka umweru cyangwa ubururu bazavuge ngo baratura. Ariko umuntu akaza kukwempoza ibintu why gute se yego mubyumvikanyeho well and good ariko kubikwempoza I don't think ko babimwempoza rero na Apostle Paul Gitwaza sha ndakurahiye ntago byakunda ara downloadinga amara ku downloadinga agashyira hariya abantu bazima abantu bumva abantu bashaka kugendera muri ibyo ngibyo bagatapinga into it kandi ikindi mvuga ntago a download agira His Excellency atazigira nawe arazigira niko bimeze arazigira kuko ntago ibintu agenda asaba ashishikariza abantu kubaho nukuri ko Imana uterekwa ntago wabikora no munyamwuka nukuri uterekwa ntago wabikora yes ntago uterekwa ntago wabikora ntiwabyuka ngo utekereze ngo reka nkora iki hari ibintu bakora nkabona neza niyariko nukuri wow we are blessed ngira ngo ni ibintu byiza Afrika haguruka harya twibutse ntabwo twabyibagiwe ariko reka hari nk'umuntu utarabonye press conference ya Poso ari utarabonye wenda ibitangazamakuru akaburika agakurikira iki kiganiro kabone izaba ryari harya Afrika haguruka izatangira ku itariki 14 ariko twebwe ubu tuyirimo muri Zion tuyirimo deja Afrika haguruka ku mugaragaro izatfungurwa ku tariki 14 ku cyumweru nyuma ya saa sita ugiterane kizatangirira nyine ku musozi wa Giheka ni muri Kagugu kuva isaa 10 abantu bose ni karibu harafunguye uburyo bwose bwo kwitabira igiterane security isuku kubera ko nubwo twamaze gukomorerwa turacyagendera ku mabwiriza n'amategeko yo kwirinda covid abantu bagomba kuba bakingiwe inshuro 3 abantu bagomba kuba bafite infrastructure zituma abantu babasha kwisukura mu buryo bwiza kandi buboneye umutekano CCTVs ibyo bintu byose birahari ku musozi ibintu ni tayari kizatangira ku tariki 14 ni kuri iki cyumweru kizasozwe ku tariki 21 ariko ku cyumweru gitaha ni karibu hanyuma ibiterane by'ububyutse bizajya biba nimugoroba kuva saa 10 kugeza isaa 2 ariko mu gitondo buri saa 3 kugeza isaa 7 hazaba hari amaseminars ku misozi itandukanye uko dukorera ku misozi uburezi umuryango ubanza na entertainment I think tuzakora ku misozi itandukanye sinyibuka neza ariko nziko uburezi butazaburamo n'idini ntago bizaburamo kugira babisobanukirwa neza turibuze munsi y'iki kiganiro kuhashyira icyo twakora na Poso abisobanura neza ku buryo waba waracikanwe yakongera kwiyibutsa byinshi yego kandi n'ubukunda abantu bakunda Zion Temple abantu bashyigikira umurimo w'Imana gushyigikira umurimo w'Imana so gushyigikira umuntu ku giti cye no gushyira ibuye ryawe ahantu kugira ngo igitondo kimwe iryo buye ryawe nawe rizakuvugire kuri icyo kirundo hajye habaho ibuye ryawe rero ku bantu bakunda Zion Temple abantu bakunda umurimo wa Authentic Word Ministries abantu bakunda umurimo w'Imana in global bashobora gukomeza kwitabira gushyigikira igiterane habaho imirongo itandukanye bagenda batanga ku buryo umuntu ashobora gushyigikira Afrika haguruka
ngira ngo ni ibintu byiza cyane. Angelique, Karame. reka imisozi yose ugiye kuwe musozi entertainment ngiye muri entertainment gatoya. Mu mpanga musiri mumeze neza? Yego turaho. Mugeze kuki se muri noneho biriho biraza. Mama wa Kami na Keza ntawe uhari, yaragiye nyine kubera ibibazo yahuye nabyo, ariko urabizi mama wa Kami ntabwo yishira, hari ukuntu tu usaba kubona ubona apfunyutse ahantu. Yego ariko irakomeje. Yego ariko buriya reka wenda nkubaze, ndakubaza kuri Fleury na couple arya mama Fleury and Jeannette. Janet bagira igitekerezo cyo gutangiza iriya movie y'impanga series, bakubwira ati ngwino ukinemo ujyamo, wumvaga intego wari ufite ubona zigenda zigerwaho kuri kangahe? Kuko umuntu yagiye mu bintu abavuga ati ndumva nshaka gutanga umusanzu wanjye kugira ngere kuri iki cyangwa mbwira abantu iki. Ntabwo by'ukuri jewe nagiye muri nagiye mu manga series ya Fleury and Jeannette. Nagiyemo gusa kubera yuko nkunda entertainment, nkakunda na acting, ni ibintu nkunda. So uwo musozi wa entertainment nkuriho, kandi nkabona projet ni nziza, nkabona story yayo ni nziza, ariko buriya muri series tumenya natwe ibyamaze gukina biba biri gukurikire, ntago natwe tuba tubizi kugira ngo natwe tugire ayo mashyushyu. So nkabona rero it's a good history. So duhuye rero na Bahavu, turabiganira, mubwira ukuntu nkunda gukina n'ibyo bisetamwa kundi se buriya wakina mu manga, ndambwira ngo cyane, abwira amarole rero yararimo, harimo amarole atandukanye, arambwira hamwe nsanga ntago nafitinga, numva ntabwo yampa, ntago naba mfite umudendezo kubera yuko not only kuba muri entertainment ariko maze kuba like a public figure. Hari abanyigiraho, hari abankunda, hari abananirwa cyangwa bakagwa kwa ko hari ikintu nakoze mu buryo bukwiriye. So rero muri ibyo bintu byose ugomba no kurinda uriwe naho umaze kugera. Ndeba nsanga role nakina niyo kuba mama w'impanga. Mama w'impanga ni umuntu ukarishye, ukaze, ukora amadira ateye ubwoba, ariko ni realite tubona uyu munsi. Hari aho tugiye tukabona ababyeyi bakaba gito kubera amafaranga cyangwa se kubera ubutunzi cyangwa no kubera urukundo, ugasanga umubyeyi ahisemo nko gusacrifice abana be kubera urukundo, cyangwa se gusacrifice ibyo yagezeho kubera ko itondo kimwe yasanze yakunze akamera nk'umusazi, ibintu byose akabyica. So harimo inyigisho nyinshi cyane mu mpanga. Yes, kandi nekereza yuko at the finality ni ibintu bizagenda bimera neza. So ko mama w'impanga rero muri no season nshyashya arimo, ubwo ndararikira abantu benshi kuzadukurikira. Niko bimeze. Yes. Aha, ujya ukurikira imyidagaduro nkuko uvuga ko uyikunda. Vavura muzi? Yego ndamuzi. Umuzi hikitse? Muzi ko igitondo kimwe yabyutse akamamara ya ayabaye nyine Morodekayi w'umwami akunda bigenza ate, aca mu muhanda akamuvugira. Nuko mbibona ngiye mbona ari umuntu Imana yabyutse ikashaka kuvugira mu bintu runaka, kamugirira neza, nabasha kubyitwaramo neza azagera hagomba kugera. Niba ari ukuntu ntabwo wemeranywa n'abantu baba bamu kritika ugatenonjiji ngira ngo ntabwo ukurikije ko wemera ko ashobora kuba ari umugambi w'Imana nkuko byagendeye Morodekayi utaruzwi ariko akamamara mu gihe gitoya, ngira ngo ubu umukritika ni wakwemeranwa nawe rero. Ndumva hari ikinyamakuru merutse kubivuga ubanza ari kuri Max TV. Yes. Nanjye nabibonye. Yes. Ntago nemeranywa nabo. Mu nyumba ngo habamo ibikoresho byinshi, habamo ibyizahabu, hakabamo n'ibyibombo. Ibyo byose birakoreshwa, ariko bikoreshwa imirimo itandukanye. Uyu munsi rero Vava niba Imana yemeye yuko icyo akunda kubamo akibamo, cyangwa se kuko yasekeje cyangwa se ko yaririmbye bikunda, Imana yaba imwemereye, nibaza yuko nta kintu bitwaye. Rero jewe namubwira ngo nuko icyo nasaba abamufasha, abamushyira on spot, nuko bamuha orientation, bamuha icyerekezo. Nta fata nta kubite hirya ngo akubite hino, ahubwo ibyo ashaka kugenderamo bikagira umurongo,
bakamuyobora. Turabaza abantu batize, turabaza abantu batari aba scholars bageze kure cyane, bageze ku bintu bihambaye. Isufi yuko wegerwa n'abantu b'abanyabwenge, abantu babizi, abantu babinzobere babirimo, bakabigufashamo kandi ukabiteramo imbere. So Vava nakomeze jewe nta mabuye namutera, numva namubwira ngo nakomereza aho ngaho, kandi nkumva n'abamukunda icyo bamushyikiramo ari ukumuha umuyoboro agenderamo. Niko bimeze. Aha. Reka uyu musozi wa entertainment bariho dusozereza iki kiganiro. Yego. Dusozereza iki kiganiro, ubundi intego yacyo numvaga ko ari ugukomeza cyane cyane kwibutsa abantu Afrika haguruka cyane, no kubwira abantu yuko kubona umuntu witabiriye all women together uri butusa korere samari y'umumaro yakuyemo, ngira ngo wakurikiye iki kiganiro rero izo ntego zanjye nk'umunyamakuru zigezweho cyane, ndumva zigezweho. Noneho na Angelique twaganiraga afite iduka rikomeye cyane, hariya ucuruza n'imyenda y'abadamu nyine, nkora ibintu by'ubukwe cyane cyane ibirebana no gusaba no gukwa na mariage civil. Hanyuma ninjizemo kuva hashize hafi imyaka 2 amakanzu y'abageni ya Made in Rwanda, amakanzu akorewe hano iwacu kugira ngo abageni bacu be guhangayika bondaringa China online bakohereje ibyo utashakaga, ibyo ushaka kugenderamo. Abakobwa bagomba kwambara imyenda yikwije nko matorero yacu, aho umuntu abagomba kuba yikwije, be guhangayika n'amagoroje na bya bindi byose bituma bambara amabere akenda kubaca hano hejuru. Ese ubibonye kuri yawe bifata gute? Ndarakara. Maze imizi mbona polisi, nabonye umuvugizi wa polisi avuga ati noneho ati mu bitaramo mugiye kujya mwinjira mufite irangamuntu, ikindi uzaza wambaye nabi bagusubizeyo cyangwa mbese bagiye kubyamagana. Wowe wenda iyo ubonye abakobwa baza bambaye ubusa mu bitaramo n'ibiki, ubifata gute wenda nk'umumama wenda turi kuganira? Hari ikintu kimwe nemera, isi revoluwa, isi itera imbere irahinduka. Uko isi itera imbere, imyambarire, imivugire, imitekerereze, imigendere, hari ibintu bihinduka. Jewe umukobwa wambaye imyenda yo kujya muri konseri, ntago jewe namutera amabuye, kuko konseri igira imyenda yayo. Amakonseri ari secular, akiri imyenda tenue zayo. Ni nkuko umuntu agiye kwambara muri sport atagenda yambaye umukenyero, agenda yambaye ikabutura cyangwa yambaye leggings, akagenda yambaye inkweto za sport. Konseri rero zigira imyenda yazo. No ntabwo yemera ngo na polisi ifite akazi kayo, ifite n'amahame zagendera hose, sinyinjira mu kazi. Ubwo iyo ifite amahame kandi ifite standard yashyizeho, iyo standard niza tuzayishima kuko izaba idufashije. Kuko umuntu aramubwira ngo wambaye ubusa, ahubwo tugusa buri ukabusha ukabubusha. Nibyo nanjye mvuga ngo, ariko iyo uje mu nzu y'Imana, iyo uje mu rusengero, iyo uje gusezerana imbere y'Imana, imbere y'umuryango, imbere y'itorero, imbere y'abavandimwe, hari uburyo ugomba uje guhesha icyubahiro wowe, abakureze, itorero rigushumbye n'igihugu cyakubyaye. Buriya kuva mu bwana ugakuru ukazamuka azagera ahantu igitondo kimwe uzahagarara imbere y'idarapo ry'igihugu ugafata ibendera. Hari abantu batazi ibendera uko rifiringa, ukarifata ukarahira, ukazamura amaboko nshakwaha zigaragara. Ibyo ni ibintu tuzabivuga muri savoir kwambara, savoir vivre. So hari imyambaro iri casual, hari imyambaro iri smart, hari imyambaro ya event. So iyo myambaro kuba yitwa, imwe yitwa sportwear, indi kitwa casual, indi kitwa executive or corporate, indi kitwa cocktail or something, nuko izo nzego zose zifite imyambarire kandi iyo myambarire irahari. Dress code zirahari, zirazwi. So jewe abo muri konseri sinzajya kurwana nabo kuko nyine nibwo buzima baba bagiyemo, ariko abo mu itorero mba numva bakwiye kwiyubaha, bakubahisha n'Imana. Yes. Kandi n'izo modeli, izo modeli zifite ukuntu umuntu azirinda, umuntu akaba yambaye neza. Bivuga ngo rero
mbitekereza icyo kintu cyari kiriho yes byari kiriho Okay. ariko ntago bivuga ngo umuntu aza kudodesha umwenda ari buwambare ahantu nzi neza yuko uwo mwenda uri appropriate nange kuwumudodera nzawumudodera rwose sinkubeshye ngira ngo ni ibintu byumvikana cyo koze umuhaye ikindi kiganiro zaza nkurebe noneho umbwire imyambaro na iraporopri ahantu runaka gutyo uri kubivuga ntabwo twabirambura none ariko ntabwo twabirambura ni ikiganiro kizanzana kabisa tuzabikoraho tukabikora kandi bifite umumaro ukomeye Yani abantu bakamenya uko byiza. bagomba kwambara bagiye mu nzu y'Imana bakamenya mbese bakareka kwitiranya imyambaro n'ahantu bagiye suko ngira ngo ni ibintu byiza. Angelique rero akorera nyine hano ya twatangiye tuvuga afite social media ushobora kumubonaho mu buryo butandukanye Yego, zirimo Collections. Isha Collection ni Instagram. Yes ni Instagram. Okay. Yes niyo nkoresha kuri Instagram mu birebana na business yanjye. Abantu bo hanze bajya baguha akazi. cyane Okay. Ariko nubundi bajya bagushinje ko ngo iduka ryawe rihenze cya ukorana ngo n'abantu bari classe gusa. Buriya se Niko bajya bavuga. abo niba abandi nta ubuzi inyombya kuyombya ariko kankubwire ntabwo ndi umuntu uhanitse cyane ariko nzi levels z'abantu. Yego. Koroshya ubundi ni ngombwa kuri twese twagombye koroshya kuko uremera nkandese nk'igiki uritaka yes ariko wenda nzazira ko hari ibintu mba nsobanukiwe nkagendera muri standard yabyo ariko naho ubundi nzi neza yuko iwanjye muri business yanjye nibwira yuko umuntu tubashije kuganira tubasha kugira ahantu duhurira. Yes akenshi usanga nabo bantu babivuga ataragura n'ikintu na kimwe wacu. So ibyo rero ntago wabihindura ariko nzi neza yuko data byemeye umugisha uraza kandi turamushima. Mama reka tugushimire cyane kuba mwe muduhaye uyu mwanya mukatuganiriza nkunda kuvuga ngo Imana idakiranirwa ngo yibagirwe imirimo abera b'Imana bakora iguhereza umugisha cyane kubw'umuhamagaro mwiza ukora yusemurira abakozi b'Imana buriya uri kumbwira ibya all women together nahise numva yuko abantu nkamwe mugira amahirwe buriya umuntu ari gusemurira umuntu yiga kurusha abandi wowe n'ibyanditswe buriya wavuze ibyanditswe ngo yasomye uvuga iki numva nyine kuba biba byagucengeye kubera ko umumuhagaze imbere aho ngaho nyine numva kugira ngo wakire ubutumwa umuntu w'Imana asohoye kandi ubusohore ku buryo umuntu ari bubwumve uko we yabuhawe. Nibwira yuko bisaba kabisa bisaba ubuntu budasanzwe ariko bunasaba ko nawe nyine wabyinjiye wabyumva kuko gusobanura ibintu utabashije gusobanukirwa nibaza ko bitakunda. Reka rero tugushimire Imana iguha umugisha cyane tuzakora n'ikindi kiganiro mu buryo butandukanye. Icyampa Imana hari ukuntu ujya ugira gutyo ukaza ukaduha nk'ikiganiro ukavuga ati ibaye imbujije Imana ati ubwo nibishaka nzongera ukagenda ukabura dore nk'ubu twaduherutse kera ntabwo nanone gutura kuri social media batari oya humura yes ntabwo once a while ntabwo ari bibi ariko gutura kuri social media nanone numva numva bimpaye amahoro menshi. Mwakoze cyane namwe.